Nguriya Dore nguriye sha. Nuriya kuntu yabaye. Cyakoze Imana ihora ihoze, noneho ndabyemeye. Urabyemeye? Emi, ntabwo ndi buhegera atansariraho. N'umuraya niba uzi ko nakubeshya. Mupenzi, ufatire kure. Sha Emi, Imana ihora ihoze wallahi. Devo. Imana ihora ihoze wallahi. Waretse, reka tuvugane, reka tuvugane. Iruka, iruka, iruka! Yampaye nka data mupe mupe. Emi, twigendere. Watubabariye kuko niba ari wowe wabikoze. Bababarira iki? Unameze watubabariye. Nta kintu nakoze, ibyo izo ni ingaruka, ibyo ni Imana imwe irabikora. Ni ntabwo yakoza mu nzu yanjye. Nguru urukweto rwawe. Emi, twigendere, twigendere, ibyo nashaka nabibonye. Nguru urukweto rwawe. Tanga Irene. Amatelefone yanjye. Akira telefone yawe, hamagara Irene. Hayi. Irene we. Mbanga. Mumvire mu nzu mugende. Mwibwira, gerageza umubwira gato w'umuhenda nera igihe ari bwemere wowe, sibyo? Muganiriza, ujye umubwira ku bintu byo mu rugo ariko umwibutsa abantu. Kama Sibyo? wakatinze kam. Wanditse nk'uko. Kameramani, ufatire kure manda. Kamubwire. Dore ntuza wanyu, dore wa mukobwa wanyu. Kamubwire ko mama yambwiye ariko. Mama wawe yamutumye. Umva ariko nkubwiye. Oya! Musange. Mbese ntabwo unyibuka? Mugende. Oya. Umva nkubwire ko mama yakutumye hari inzu. Mugende. Ntabwo hari, waretse tukavugana. Devo. Ubu ntabwo uri kumenya. Devo. Kandi ntawe urimo aho ngaho. Ko gafoto ni keza. Emi, genda igende. Devota we, umva, umva, Umva umva. nkubwire ko mama yakuntumyeho, umva. Oya. Hari inzu. Mugende. Ntabwo hari, waretse tukavugana. Devo. Ubu ntabwo uri kumenya. Devo. Kandi ntawe urimo aho ngaho. Ko gafoto ni keza. Ubu sarari. Irene we. Burundi. Burundi ari he? Ni kwa reba muri telefone kuri mwe Irene. Yari telefone. Oya. Muri watubabariye koko. Friend and gentle, reka nizere ko mumeze neza aho muherereye hose, amahoro n'imigisha kuri mwe. Kandi wowe ugakora subscribe, ugasharinga, ugakora subscribe, ugasharinga ikiganiro tuba twakoze kikagera ku bandi, ukandika comment ibyo twakoze nabi tukabikosora, ibyo twakoze neza ukadushimira. Imana iguha umugisha. Uti tugiye he none? Ubu ndi mu bice birebire cyane, ndi Nyamirambo, ndi ahantu kure mu misozi mu ntoki, ndi kumwe n'umusaza ngiye kumubereka mu kanya. Ni Murundi niwe turi kumwe aha ngaha rwose kuri kamera. Peace, bakubite peace musaza. Ndabasuhuje cyane. Imana ikomeze aho umugisha, ndanasuhuza Nyaruka TV. Ku bakunzi bayo bakomeze bakore subscribe, like na comment. Yeah. Uti tugiye gukora ku kirere, tugiye kureba, murabizi ibyabaye kuri Murundi muri ino minsi, ibintu byabaye, umudamu ararwaye, bamukoreye ibintu by'amahano. Ariko right now nahamagaye Murundi, nagerageje guperereza amakuru, ndaperereza kugira ngo menye kuriya mukobwa nyirizina aho atuye. Abonye harutse ko mu nkuru ejo bundi ko yarwaye, baba ngo nawe yararwaye akaba afite uburwayi bw'ibisazi, ariko bo ntago ntamenya précisément aho atuye. Reka turugira ngo tumanuke kuri mukobwa, Hageni Devota. Mana, bamwitwa Devota, ariko ibyo sinifuza no kubimenya, ahubwo igihe ikintu ushaka kumenya ni kimwe ko ntinze nsanga aricyo byanyabyo. Sha nakirangiza ibibazo mfite. Reka ejo bundi baratubwiye ko yagize ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe, abantu benshi bakunze kuvuga ko ari ibisazi, ariko noneho Murundi namuhamagaye reka tumanuke tujye kureba ese inkuru ni impamo cyangwa si impamo. Murundi gusa ko Murundi nta nubwo ntago kwihorera cyangwa se kwihorera ntago. Umuntu yihoreye ntabwo aba arose. Mu mico yacu y'Abarundi nta kwihora, ntabwo tujya tubigira. Ariko Imana ihora ihoze wanga, Imana ihora ihoze, kuko ibintu nabonye koko n'amaso yanjye kuri screen za Dream, mbonye koko ari byo. Uyu munsi narara ebana ndi kubyina bya nyabyo, kuko umugambanyi ayifata akajya kuroga abantu, noneho Imana agahita imusubiza mu nkoko. Nabonye ko ayivanga mu byondo. Mbabarire sombe ko tukuza hano atuye. Cyumba jya uhanyereke mbirebe. Ashaka ntasarireho kuko ntacyo atankoreye. Wenda cameraman afate n'izi ntoki, ni ahantu mu byaro, mu wenda aze araza kuhabereka. Ni ahantu bahandangiye neza fresh, ko ari ahantu atuye aba ari. Ibibazo, ibintu yankoreye bikambaza ni byinshi. Ashaka nansarireho, akagenda ashaka ansarireho, genda ashaka kureba neza 100% ko ibintu nabonye ari byo. Ngize Imana nkasanga nibyo, yarasaze bya nyabyo. Man, njye nakigurira akantu. Abakunzi ba Nyaruka bambabarire impamvu mvuze ngo nakishimira ko umuntu yasaze, ariko wowe yishimiye kushaka kutwica se, hakwishimira ko umuntu asaze, wakishimira akapfa? Biratandukanye. Ubwo ni ukuvuga ngo wowe mbese ibyishimo biraba ari byose. Man, ngomba kubyina. Ibyishimo by'abantu bashobora kuba bakeka Ibintu nabonye n'ubu sindabyemera. Wowe wihoreye, wowe wihoreye umugirayo. Barabizi, n'Imana Ntatekereza ko irabizi. wabikora. N'Imana irabizi, ibyo ntabwo twabikora. Oya, turi Abayisilamu, ntabwo ibyo tujya tubikora. Muri Abayisilamu? Byo kurogesha. Baze badukorere amahano, ariko twebwe Imana izakomeza iduhorera. Imana Ngize izajya Imana nkasanga nibyo, wallahi. Ubwo ni ukuvuga ngo reka tuhagere, noneho tumara kuhagera turebe Ahubwo uko banza bihagaze. ndebere mbere kugira ngo ndahagere, kuko njye natangira kubyina hakiri kare. Ngize Imana nkasanga nibyo nabonye. Sha, anatuye no mu bitoki, ndagaso niba arahatuye ibitoki n'ibigori. Ubanza undebere mbere kugira ngo mpagere basi. Ashaka nko Kubera ko kureba. njye ndumva ashaka kubyina, sanze ari byo koko arimo aratora amabuye n'amasashi nk'uko nabibonye. Ndabona babibara mu bigori n'ibitoki nabo, ariko Ni mu cyaro. sinumva ko abantu b'abahinzi bafite umutima mubi nk'uriya. Imana ihora ihose. Imana ihora hose, ariko nanone ntabwo wabyishimira, ntabwo kuva kare kubyishimira kuko Wagiye ngomba birashobora guserebura ko umuntu yashatse kukwica no kwicira iwawe, ukagira Imana ukamubona noneho ariko aratoragura amasashi ku kanya. Reka Wamufasha tuhagende. wamufasha iki? Ni kwa tujye kureba kura mu bro wiwe, turebe Ashake kwa chéri we. ansarireho, ariko ibyo Ndabona tuhageze mana, ahangaha naha. Hari umudada ndabona ari gukinga. Nta mukwaha mugani Sister, wa bite se? babandi si umukwaha ko ndeba basa. Amakuru se? Ni meza. Biragenda. Biragenda ntaribi. Naho atuye. Ntawe uhari, mumbabarire mumetse ibintu by'amakamyo, banze mubikore mu gihe tugiye icyo tuntu kimwe. Aha ndabona byose ni kimwe. Reka tugane, nta kibazo kuri kamera. Ese Uranze se? Watweretse Devota ampaye nkawe. Devota arize. Eme ko ndeba none abantu bose biwabo baguruka. Reka. Reka bakora birahagije. Mani mbabarire, ntabwo ari jyewe mutabirakariramo, ndabona basa. Umva. Ampaye nkawe, sikavuze ngo agere kutwereka ahantu, ariko narepfa iriya. Hagarara tukubwire gatoya, sibyo? Aha. Ko warakaye se? Igira hano nyine, igira basi tuganire akanya gatoya. Ubundi witwa Mukore birahagije. Witwa baramukoreye. Yabaye iki? No, aho baravuga ngo Irene, ari Irene, ngo nyine baramuroze, ngo yamukuriyemo inda. Ubwo ntabwo tuzi nyine ukuntu byagenze. Navuye mu cyaro nza kumurwaza nyine nka murumuna wanjye. Umugabo nyine yaranamutaye, yaravuze ngo ntabwo yahora akurana n'umuntu nyine uriya nyine yarasaze. Bosco yaramutaye. Yaramutaye. Ah, Uwo reka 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 ntatubeje, bamukinganye mu nzu hariya. Cyangwa bamukingiye. Mwajye mureka guhishira abantu. Oya, ntawe urimo, reka none se Aramukinganye, tugende udukingurire turebe. Oya, ariko ntawe uhari. Abantu Ariko ahantu ari mwese ubwenge mukoresha nka bino bintu. Ntawe uhari. Ari mu nzu hariya wamukinganye. Kandi uzi ahantu ari, uratubwiye ngo ujye kutwereka ahantu ari, ahubwo tubwira ahantu ari. Niba utamukingiranye mu nzu, tugende twereke ahantu ari. Hari ikibazo? Ntawe uhari. Sha, watubabariye. Umva, harya wowe witwa nde ubundi? Mbwira izina. Eh? Ninjye kubereka muri murangi Devota. Devota. Murangi Devota. Mukuru wawe, uri murumuna wa Devota. Reka noneho, reka tutugende ujye kuhatwereka. Jye sindabyemerana n'ubu ko atamukinganye hariya. So reka tujye kureba Ubwenge niba ubwenge ari we ari. bw'iwanyu bwose ndabuzi, ariko Imana izaba Mbese uyu uramuzi? Imana izabafashe. Uyu uramuzi? Wapi. Imana izabafashe Ntabwo ariko. umuzi. Mbese yumva avuga ngo Irene uramuzi? Irene ntabwo muzi. Ako se kari uw'iwanyu Devota ko muvukana, ko ibyo yakoresheje mwese mubizi, mwajye Ntabwo tubizi. kwihakana Ariko ibintu sinzi muzi. ahantu yabikuye nese. Ibintu ni iby'umuryango. Natwe byaradutunguye. Ibyo mwakoze ni iby'umuryango, reka twige kwiga turavuga byinshi. Arimo hariya mu nzu, nta kindi tumushakira. Ushaka turebe ibyo naraye mbonye ko ari byo nyine nigurira akantu. Akamuruzi. Nigurira akantu. Uratuma uyu mukobwa atajya kutwereka ahantu Ashaka bireke nawe ibyo naraye mbonye, nubwo ntabyemera neza, ariko naragerageje kubyumva ko ndabizi ko Nibyo, yarasaze. None se ko bavuga ko Irene nubwo yarwaye mu mutwe yari yararoze Irene, wari ubizi? Narabyumvishe. Iwanyu wari usanzwe uzi ko aroga? Oya, ntabwo aroga. Ni iby'umuryango. Oya, ni ukuri kw'Imana. Kugira ngo yewe umuntu azagukina babure kugutinya. Urugo guteye umugongo. Nzajya mbagendera kure kubera Aranamutoya ntabwo. Ahubwo se yaba ari wowe wabimukoreye? Ibiki? Reka tugende ujye kutwereka, tujye kureba aho hantu umukuru wawe ari, sibyo? Asigaye yituriye mu gashanga. Cyakoze Imana yabi yarankoreye umuntu. Ari mu rutoki. Ibikize. Tubabarire mukuru wawe wacu. Uvuze ngo iki? Ashobora kuba ari uyu nguyu ukuntu ari kuvuga. Aha, tubabarire. Ako wabuze ibintu yakoze. Basi tubabarire. Oya, iwacu nta bintu byo kwihorera tujya tugira. Ahubwo reka, ahubwo genda nigende, ntago ndabiremo, genda. Watubabariye Muganire. koko. Agenda bereke aho hantu Wasize ari. ukuntu ameze, watubabariye koko. Indese. Yarasaze, watubabariye nimba ari wowe wabikoze, ni ukuri. Gusara no gupfa se ni ikihe kibabaje? Ese wawe yarapfuye? Ariko mu imfura yanjye yarapfuye. Imfura yawe. Basi ihangane. Nta kintu na kimwe nakoze, kuko twebwe ntabwo ibintu byo kwihora tujya dukora. Ni Imana yashatse kuduhore, ariko sinanabyemera. Agiye kereka mubonye karatora amasashi. Nahita nigurira n'akantu. Ahubwo nahagana he? Mumbabare mugume ngaha na kamera yenyine mpengereze ndebe. Weheze. Yaravuze ngo ni hariya, kandi n'ikintu nibyo naraye mbonye ni abantu uzi ni hariya bamusanze. Icyenda ngeze Imana nkasanga ubikora ambwira nibyo. Umva sister, urahazi neza? None se ubwo aho bamusize niho umusanga? Ntabwo ndabyemera. Yaba ari nka hano akageze nka nepfo nkumva adasakuza, ajya bayimukiye mu byare hirya bakunda kuba bari, wasanga atari hari, wenda yagiye hariya hirya. Tujya hirya. Urabizi neza ko ari hariya? Iyo atari hano, iyo ngeze hano nkumva atari gusakuza, aba arimo hariya. Twagiye none. Shaha, reke ko tujijisha, ari ahangaha. Ntabwo nkubeshya nese ko atari gusakuza, nta n'uwo uri kubona. Ndi kubona umuntu ariko arahinga, canke niwe ariko arahinga. Urumva umuntu uri kuririmba? Ari kutujijisha ari. Ndamukwereka, ahubwo tubabarire ujye icyo dukora nk'umuryango, ni ukuri Se turababara. Murambwira. Nubwo yaguhemukiye. Nta kintu nakoze jyewe, mumbabarire ntimunandenganye, ariko uriko uratubesha. Oya, reka twereka mbese ahantu ari, sibyo? Ntabwo nabyizera ibintu by'iwabo, ibintu baba baradukoreye. Cyangwa Mani se ko byaratubabaje. tumubone. Iyi muramubona, ni ukuri ntabwo. Ese wizeye neza ko umuntu agiye kukuyobora? Ni ukuri. Bano umukobwa afite umutima mwiza, ntabwo yakora. Ndabona n'ababaye, ngwino. N'uwundi umureba mu muhanda wabona ko afise umutima mwiza. Ya, tukaba tugiye rero Reka kureba tugende mu turebe ko by'ukuri. n'uwundi umureba mu muhanda ubona afise umutima mwiza. Ibyo kuvuga ngo umukobwa afise umutima mwiza ntukizera. Ubona? Kuhabona. Tunyura, urahashobora? Wamenyereye kwambuka imisozi? Yaretse agaca ku kiraro. Waca ku kiraro? Gira ubwoba. Ca umuntu ariko aratuyobya, ariko aranisekera emi, waretse akareka kuturagira abandi. Uwambukana aho ntari biturabura wowe. Sha, Ambukana aho. Oya, nawe ndabakurikira. Hanyuma Nta byo turebe kwambuka. Turebe yuko Ndabakurikira. twahita tumubona, turebe mukuru wawe ikintu yabaye, sibyo? Noneho ko ndeba agiye kutujyana mu kiraro cy'inka. Mu kiraro cye turenze ifamu. Emi, uyu muntu wasanga arimo kuturagira, waretse tukigenda byanga. Ni Byakunda yibereye mu nzu hariya bakinze. Ntabwo yaturagira. Reka muri ujya wizera wowe. Ca, Mana, kwizera abantu narabihaze, kuko uriya mukobwa nta kintu twapfaga kubona, rero arimo arakenera kumara igihe Ariko sister, n'umuryango hagara wanjye. nkubaze ubundi. Emi, nguriya uyu niwe. Uwe. Ntabwo ari we, nari ngiye guserebura. Muri ujya imbere, ariko Uramubona. Reka niko ubundi wizeye neza yuko turi bumubone? Ese ubundi yarwaye ubu bari kuvuga ngo iki? Abasa aravuga ngo Irene, Irene, ngo namubabarira izina Irene. Mbega Nyamara niba Imana bavuga. ihora ihoze, n'ayandi muzayavuga. Nyamara Irene menya ari bugire. Ari hehe se ko ndeba noneho? None urabona ni ahantu hari intoki, ni ahantu mu bigori, uko biri kose yarwariye mu bintu bitameze neza. Oya, reka n'abantu biyizire baze birebere, kuko ibyo bakoze ni amahano. Wowe ubitekereza ute kuba mukuru wawe ameze gutya? Reka abantu baze birebere niba koko bino bintu ari byo. Birababaje, nta muntu n'umwe ukigenda. Cameraman, hagira umuntu wirukana, kuko niba ibintu byarabaye byabereye ku karubanda, hagira umuntu wirukana bose bakibaze birebere. Ibyo badukoreye birahagije, Imana natwe Ibintu badukoreye. twishurira. Murundi abantu baze Murundi ati birebere. Oya, ntabwo hano hari ubwo turi kureba, turacyari mu nzira. Iyi turacyari mu nzira, ntabwo turareba. Babamo hano hirya. Hamwe tunasanga Babamo hano arimo turagira, hamwe nasanga arimo kuduteka imitwe tubesha mwa bino bishyamba. Niko abo ari hano imbere cyangwa batubwire? Ari hano imbere. Urahazi? Cyamona karadutwara mu bigori emi cyagiye kwisubirira inyuma. Oya. Kuri n'ugiye ikibazo uramubona ese urabona? Reka dukomeze muru n'ubundi ni intuza. Ha? Abasaza salama biracamo. Maye ndabona hano. Genda yisubirira inyuma. Umuntu Sha, karadutwara ko ari kure, mu ko ntoki turushye. mu Tugiye kuhagera mbere. Ntangiye kumubona pe. Ntangiye kumubona. Uretse turebe. Aha. Niwe se koko? Nguriye ndu. Dore nguriye sha. Mbonera ukuntu yabaye. Cyakoze. Kamera matunga kamera hariya hirya. Reka njye kure. None wicaye. Rero nguriye niwe. Uzi ko ari we muru? Ntabwo ajya arwana. Hari igihe nyine ateragurana abantu amabuye. Cyakoze Imana ihora ihoze, noneho ndabyemeye. Urabyemeye? Emi ntabwo ndi buhegera tansariraho. N'umuraya niba uzi ko nakubereye. Mupenzi ufatire kure. Sha emi Imana ihora ihoze wallahi. Devo. Imana ihora ihoze wallahi. Ye baba we. Devo. Emi Imana ihora ihoze. Ni Bya bintu ndabyemeye. Yo, biteze. Imana ihora Devo. Irena. Cyakoze Imana izabikora byose. N'ibitari bizabikora. Urumva? Salama. Uyu munsi Umva se tuganire gato. Bite? Cyakoze Imana ihora ihoze. Ngwino umuganize wowe twumve. Inde jyewe? Oya. Nta kintu navugana Murumuna. nawe. Waretse reka tuvugane. Reka tuvugane. Iruka iruka iruka. Yampaye nka data. Mupe. Mupe baranyishe. Kamerama wakatinze twigendere. Katinga twigendere. Katinga twigendere. Devo. Ibyo nashaka nabibonye. Emi twigendere, ibyo nashaka nabibonye. Wabonye iki se? Bariye kuko niba ari wowe wabikoze ngari akunamye. Reka twigendere, ibyo nashaka Devo. nabibonye. Devo. Bite? Ye? Emi twigendere, twigendere. Ya. Ire biteze. Twigendere emi twigendere. Ibyo nashaka jye nabibonye. Akira urukweto rwawe. Akira urukweto. Twigendere, ibyo nashaka nabibonye. Yampaye. Kamerama twigendere. Cameraman danje. Ibyo mwakoze bizabagaruka buke buke. Sha murundi sharaka amagambo mabi man. Igihe ibyo bankoreye ni byiza. Ese uno munsi ndanywa byeri. Nubwo nta nzoga nyanywa. Bababarira iki? Unameze. Watubabariye. Nta kintu nakoze, ibyo izo ni ingaruka, ibyo ni Imana imwe irabikora. Emi twigendere. Twigendere. Ni ntabwo akora mu nzu yanjye. Nguru urukweto rwawe. Emi twigendere, twigendere, ibyo nashaka nabibonye. Nguru urukweto rwawe. Sanga Irene, dore Irene na Murundi. Barihe? Bagutwaye iki? Amatelefone yanjye. Akira telefone yawe. Hamagara Irene. Hai. Mupe. Irene we. Mbanga. Muvire mu nzu. Mugende. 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 Muvanga hamwe. Cameraman, twigendere, rekana niyo ngo emi twigendere, ibyo nashaka nabibonye. Emi, twigendere. Tubabare niba ari Ntabwo ari jye nese uko wunze ibyo bintu nabikora koko, uyu mutima ntawo mfite. Gute byagenze kuba meza? Ni ingaruka Imana Urigurira icupa. Ndaryigura nyine kubera ko ibintu yashatse twifuriza nawe byamubayeho. Basi nawe mubabare, wasanga atari we. Genda. Emi, twigendere. Usanga Irena. Cameraman, twigendere, mureke. Uri umujura. Ngasange nde? Uri umujura wowe. Nabo ngo uri ku ruhande ninde? Irena. Mwaje kunyiba mwe na Irena mwese. Mugenda mujya kuri Bosco hariya. Erege. He he, navuyemo. Ese nawe wari kukwirukankaho kandi? Navuyemo, akira telefone yawe. Devo, ushaka telefone? Devo, ushaka telefone? Wajya kuzana Irena. Emi, twigendere man. Sha, tugende mu rugo. Nabamenera kamera. None se we ntago bajya bamufata bamujyane kwa muganga? Ntago yabyina gutya, ahora ameze, umuntu wese uje aramukubita nyine aramwirukankana. Nanjye urabona yanyobeye kandi ndi murumuna we. Mwibwira, gerageza umwibwira gato wo muhenda nera igihe ari bwemere wowe, sibyo? Muganira, ujye umubwira ku bintu byo mu rugo ariko umwibutsa abantu, sibyo? Wakatinze kamera n'umuntu atazimena. Wanditse nko Cameraman, ufatire kure manda. Dore ntuza wanyu. Dore umukobwa wanyu. Kamubwire ko mama yambwiye ariko. Mama wawe yamutumye? Umva ariko nkubwiye. Oya! Nese ntabwo unyibuka. Mugende. Oya. Umva nkubwire ko mama yakutumye. Umva ariko nkubwire. Nese ntabwo ndeba neza ariko uranyibuka. Ese ntabwo uri kumbona. Yabakunze ba Nyaruka TV, dore wa mukobwa ni ukuri kweri. Kumva nkubwire waretse nkakuvugisha. Genda. Shani hatari kweri. Abakunzi ba Nyaruka TV rero ndakeka wenda bamukurikire ukuntu bameze. Mugende. Mugende. Waretse tukavugana. Devo. Ubu ntabwo uri kumenya. Devo. Ntawe urimo aho ngaho. Ko gafoto ni keza. Emi, gende. Muru. Ibyo nabonye no munsi ngomba kwigurira akantu. Ugomba kwigurira akantu. Imana nese ubwo imfura yanjye iri he wayerekana? Basi hangana ingara. Ya la chapore udisi. Imana imufasha akire, nta kintu nakoze, nta kintu mbiziho jewe. Twebwe ibyo twakoze akagaragara byarakozwe, naho nagenda bikore nihagaragara jewe Imana izo imanire. Dore ibintu abayambiye umutwe mwana indabyo. Basi nuwo ngo wabimukoreye ngara kuna. Ibyo twakoze, ibyo yakoze twaragiye turacekinga aragaragara. Nanjye niba ari jye nabikoze bazagenda bacekinga ningaragara Imana izo imanire. Watubabariye ko ubuninde. Bakuma bameze ubusarari mirene. Irene we Burundi. Burundi ari he? Ni kwareba mwana telefone kuri mwe Irene. Ya telefone. Muri watubabariye koko basi. Indese. Akuntu mukuru wanjye ameze. Watubabariye akuntu ameze. Ntibajya gucekinga bakazasanga ari jewe Imana izo impanire, nta bintu ntabwo nabitekereza. Ibyo yadukoreye twebwe. Reba urukweto mwari umuntu watubabariye. Ndafotora ajya kubarega. Ndafotora. Reba. Watubabariye kuko muri utubabarire nukuri reba. Izo ni ingaruka z'ibyaha ntabwo ari jewe mumbabarire. Ubu nanjye ukunyirukanka. Waretse nkakubwira ariko. Devo. Devuta. Ope. Devo. Ufatire kure mani. Tsuni mwareka tukamutwara kwa muganga we. Ngaho mutware gende. Muri ntago wabibamo. Ngaho mutware kwa muganga gende. Ope ureba hanagiye. Genda umukurikire we turebe. Shamuru nawe jya ugira umutima wa kimuntu mani. Aha, we yarawugize. Yarawugize. Nawe yarawugize. Umuntu nta kintu dupfa, nta kintu dusangiye na isambu dusangiye akifuza kumara n'umuryango. Emi, waretse tukigendera ibyo nashaka kubona ko nabibonye. Mugende ko muvuye mu nzu. Dore mudore Irene we yaje hano. Mugende muvuye mu nzu. Pe Ko nanjye uri kwifata. nari nguze amafaranga menshi. Weguza angahe? Ye we baba we, arakimamije mupe. Ese ubwo ntabwo uri kunyibuka ware? Dore uwo mwana ni murumuna wawe. Devota we, umva. Bamubwire ukuntu mama yakuntumyeho. Umva. Emi we. Mupe baranyishe. Emi. Yo. Muzinga izo kamera tugende. Mupe zinga cameraman. Reka tugende bro. Reka tugende. Mupe. Nabi burangire. Ndabakubita muvire mu nzu. Mupe. Tugende natumerere nabi. Reka tugende man, ntabwo Mureke mu mujya mubwiwe. Emi jewe ndigende. Mupe tugende. Bamubwire ukuntu mama yakuntumyeho ware. Yampaye. Genda. Yeah. Mureke. Mureke n'ubundi uragaruka kumureba. Nese ujye umuzanira ibiryo. Njya mbizana yuko ntabwo njya bifata. Nagiye nigendeye, muze mutore mikoro zanyu. Wihangane hangane. Emi we, tora mikoro zanyu nigendere. Ibyo nashaka kubona nabibonye, tora mikoro zanyu ndigendeye. Muri Yampaye. watubabariye ko Cyane hatari kwe. watubabariye. Cyakoze Imana ihora Reka no kazi ihoze. ni hatari. Tora mikoro zanyu ndigendeye, ibyo nashaka kubona nabibonye. Reka muri tugendere rimwe. Reka tugendere rimwe. None se umva nkubwire, reka tugende basi uragaruka kumureba. Sibyo? Ese kumbwira ngo nababariye ko ibiya bintu ntabikora. Kari mu rundi amuro. Nese kari kuvanga arigurira icupa kwa gasanze ameze Ese ibyo yakudukoreye twebwe ntabwo yari yishimye. Nese amubariye ko wasanga ari abamushutse. Abandi bamushuka. Wasanga ari abantu abakobwa barashukana. Imana irayibona ibintu nta ruhare ndabifitemo. Ariko Chamuru. Mwambwiye. Oya gerekana igende, ibyo nashaka kubona nabibonye. Babara n'ubundi iyo ugira umutima wa kimuntu umfashe byose turebe tumugereho rimwe nataha. Cyakoze nirengagije ibintu nahuye nabyo, ibibazo nabonye, ariko no munsi nshaka narara nishimye nkarara ndananywa. Oya man, reka dore wabara n'uyu mwana. Nta ruhare ndabifitemo. Ni igikorwa cy'Imana. Umwana ugize kugemura hano mani ibiryo buri gihe mu cyaro. Nta ruhare ndabifitemo, ni igikorwa cy'Imana. Ngaho ugenda umusezere niba ukeneye kumusezera. Oya babara tujyane basi. Simara burya ari guterana. Nta kintu. Tugende. Genda umuvugisha ibyo ushaka kumuvugisha, jye nta ruhare mbifitemo, ibyo kuba yarasaze niba ari. Ngara hagize mufate mpe mufate kamera. Ndacyari mu ntuza. Ducana we ntabwo. Ase nk'umuntu yankoreye ibintu, reka genge n'imbere yiwe ndebe kari bumenye. Gende we kukandagira imyaka y'abana. Yakumenye. Yampaye ariruka. Devo. Me. Emebereye mu isambu ziwe reka dore. Ntabwo wamubona man. Zeza. Ntarenganya. Kwa muntu ahubwo abaye igene. Ari kugenda nk'igini man. Komera ukagiye uko ngoko. Umva. Ni gutya bameze buri gihe. Nese agiye he? Ari he? Anyikiye. Twagiye nk'umurabyo man. Gahise ajya muri biriya bigori byarahiye. Eme twigendera umuntu asangiye guhindura nk'amagene. Tugende. Tugende ibyinshi nyuma ndabona ari byinshi. Ntabwo dutahe rwose ntabwo. Ibi bintu ni tekinike zabo. Nese umuntu ngo turamubonesha amaso urangije turamubuze. Izi ni tekinike zabo. Nese ko mperutse ndamubona ngaha agenda nkaba ndamubuze. Ari hese. Yarenze harahiye. Tugende butira turanga wa mugabo. Ibintu badukora n'ibintu ndiko ndabona. Reka muru. None se ibi bintu reka ufise agatwe gato akarinda urugumo. Turakora iki? We hano ibyo Imana yakoze yabikoze. Imana yamusubirije mu nkoko ibyo yakoze. Basi nkubabare nagere baramushutse. Nta kintu nta ruhare mbifitemo. Ahubwo weme twigendere. Muru reka dusoze ikiganiro n'ubundi tugende. Umuntu ari kugenda nk'igini, igihe ukuntu ndamubonye ngaha ndamubuze. Ntawe. Hari hasi urabona ari we. Uri kutangire kumwikanga nawe. Cyangwa nawe wafashwe. Barabiziranye n'iby'iwabo. Bisere ukuntu yatugeze. Wabyimba. Yihangane nanjye niko. Ese singiye imibyimba. Niko nanjye yangize. Yatubabuye. Tugende. Kamera cutting. Reka tuzajye gusaba mu rundi mbabazi wabo, sibyo? Kugena oya Imana imbabarire iki cyaha iki nta uzajya gusobanura, sibyo? Nta ruhare ndabifiteho. Oya ni Imana yamusubirije mu nkoko. Kuko hari igihe ukora ikibi Imana yo nayo igahita igusubiza ikanagukubira. Ya, reka dutahe, nta kundi. Gusa wowe waradukurikiye kuri Mweruka TV, nizere ko ibintu Ngomba kunywa akantu. Uyu uranywa akantu? Nese umuntu yashatse kumarira umuryango, nkaba nsanze ariko aratora amasashi. Njye narabibonye, sinabyemera ko ari byo, ariko none ndabyibone n'amaso yanjye. Imana imbabare ko uno munsi ndanywa akantu, icyo cyaha Imana ishaka izakimane. Sha, nta kundi. So wowe waradukurikiye, remember subscribe, like, share ndetse na comment zanyu ndazikunda cyane. Kugira mu rundi nama cyangwa se uriya N'igihene, mwana wallahi. w'umukobwa, dore ko muri urabona ko bisa nkaho byarangiye, yirirwa amwirukankaho kubera ibyo kurya, kwamushyira ibyo kurya, amufatafata. Ndakeka ashobora kuba narara aha ngaha. Wabonye muri Twigendera ubwo nino miramu yankubise, sinzi ko biri bwijyane. Turashoje. Reka twitahire kuko ntabwo twamufata ngo tumushobore. Gusa naho ubutabazi bw'ibanze, gushaka abantu bakazamufata bakamujyana kwa muganga ku ngufu, niba bazamujyana Karayeze, uko biri kose nta n'ahandi bamujyana mu rugo. So reka mupe tugende, ataza kuturumbukana wenyine, man, turasigara aho ngaho gute? So wowe waradukurikiye rero, reka nizere ko ibintu uko ubibonye ni uko bimeze, nta kundi. Turi mu mashyamba, ubu dusubiye iwacu, turatashye. Ibuka gukora subscribe, comment zayo ndazikunda cyane. Ciao ciao kuri Nyaruka TV, ibiganiro nakagaruka mu rundi sezera. Nta byinshi nabivugaho, gusa nyine Nyaruka ndabakunda, ibintu munkoreye biranshimishije, nase Njye kwifata. nashaka kukwereka gusa ahantu umuntu wawe ari. Sha, reka ngende, nta birenze navuga. Nta birenze wavugaho? Nta birenze navuga. Kubera iki se? Reka dusoze, niba nta birenze wavugaho, reka dusezere bano bantu tugire. Icyakoze ko abantu ndabona n'abaturage bari babutashe ari benshi. Abaturage Ntekerezeho ibiki? Ni ukuri tubabarire, ni ukuri turababaye cyane. Aha ni akamoteri yari asanzwe agira, umenya ariko araramo, umenya ariko hano iyo ibyo kurya atarayibona ari. Ariko aha niho bavana amadawa yo kumu Hariya niho Aha niho bavana amadawa yo gukora kariya kazi kabo. Oya, ariko Sindabyemera neza na n'ubu ko biriya bintu ari byo. Ntabwo Ahubwo arabyemera. Reka genda nabirebe, ahantu niho bavana amadawa, usibye ko ntahegera. Nawe wareba amwe mu madawa bakuramo se, nawe akagufasha. Aya, ibi ngibi ntabwo twabikora. Muri wahabonye reba. Ese wumva avuga ngo mu nzu yiwe, ukibaza ngo ni ibintu byoroshye. Dore mu nzu yiwe. Wasanga ariyo nzu Ntihatari. yiwe akuraho ibintu. None se ibintu buriya ni ibiki wowe kubibona? Biriya ndabona ari ibishingwe. Ubona ari ibishingwe, ubona ko babikuraho. Ariko nyine ntabwo aba abibona ko ari ibishingwe nyine. Buriya ni ibishingwe. Ese iki cyobo cyo ndabona kitazamusiga amahoro. Ubuse ntazagwa muri uyu muhonga we? Ntashobora kuzahagara ku muntu. Ariko umuntu uza aho nari nayibonye mbere yari arimo yoga. Sha. Sisa, reka tuzagaruke kureba, turebe ukuntu twasaba n'ubufasha bakaza abantu bakamufata bakamujyana. Hari ikibazo? Nta kibazo, nanjye mwamumfashije ni ukuri. None se umugabo we ko ataza kugufasha? Umugabo we kandi yaramutaye, ari njye nawe turi kumwe, yaradutaye. Ubuse ubona ibyo kurya byo kugira ngo umusure? Wagira kugira impuhwe nyinshi cyane ko nabo nta mpuhwe bagira, ubwo tugendere. Kereka nk'abantu nyine badufashije b'abaturanyi. Sha, ni ukwihangana muru. Reka tugende ubwo. Reka dusoze ikiganiro. Niba nizere ko wadukurikirana kino kiganiro kandi ukoresha kugira kigere kuri buri umwe wese, hanyuma ugira inama uyu mwana w'umukobwa, ndetse ubufasha bw'ibitekerezo n'ibindi byose Kutababwira birakenewe. abantu bamvugira ngo ihora ihoze. Na murundi, ndetse mugire uko mumubwira ko twe twaje kumwereka aho umuntu wamubangamiye, aho yari ari abangamiye umugore we, ndetse akamugomwa n'umwana we w'imfura yari agiye kwibaruka. So remember subscribe, like, share zanyu, comment zanyu, like so.